cyanjye, ndabikora nyuma. Ese turi mu kabari? Banza umpe igitenge Hano cyanjye. nta muntu uri kukubona, nta muntu uri inyuma. Wegira gutya basi, bisanzwe nyine. Okay, ikintu nkunda mu isi ya social media ni uguca ukabona abantu barakuzi. Wow! Nja biraryoha aho kuziguhita ngo dore, ngo dore uriya, dore uriya, ngo bite abantu bose nyine bakakubona, bakabona barakuzi, bakagusuhuza. Mana, biriya bintu biraryoha pe. Ugiye kutubwira umunsi wa mbere usomana n'umuhungu. Eh? Mwari muri he? Byari byagenze bite? Byatangiye bite? Ugiye kuduha iyo story. Ahangaha rero mutubona ni mu cyaro, tuje kubereka Oscar yabaye umukobwa, ariko Wilson yaba yatunaniye. Ngo rebe twebwe ukuntu twambaye. Udukanzu. We yashyizeho igitenge, yanze Gukuramo. gukuramo ngo amere nk'abakobwa. Oscar, wakuyemo Usabona ukebereka tudasa neza. akajipo wambaye. Si akajipo, si ngaka, si Mbese uru rutenge wambaye? Nambaye mini nyine, si ngiyi. Serona, twe tudasa neza, wabaye nkatwe, twambaye udukanzu. Njye nambaye ubusa. Ubusa ni ubusa. Ubusa se barabwambara? Haka imyumvire. Hari inda uri kubona? Hari icyo uri Ubu hari kubona? ubusa uri kubona? Kucence yanjye uri kuyibona? Kucence yanjye rero uri kubona? Ayi, Umva murebe, Oscar yambaye mini, niko yabarutse ikoramo urakora umva, muri nyine hindukira nka gutya. Ah! Mikoro se yamanutse yizamura. Ese Oscar, wenda reka nshime ko wambaye akajipo. Abantu bazajya babwirwa n'iki kuri umukobwa? Nyine gira akamenyetso ukora kagaragaza ko uri umukobwa. Ubundi ibi ni ibi bitenge Mama, byawe. igitenge cyanjye Oya, pe. genda. Uretse ari uri bugifate mu kanya ngo Ijipo yacitse. Oya, nabahakosha, urabeshya, biri sérieux igo. Yacitse da, ariko se okay, guhindukira bireke ako guma gutya. Bikora Guma umeze gutya. gutya. Wenda gira gutya ngo Shakinga kugira nyine abantu bamenye ko uri umukobwa nyine. Ku Basigira maso nka rose, gutya. banza umpe ijipo. Banza umpe igitenge cyanjye, ndabikora nyuma. Ese turi mu kabari? Banza umpe igitenge Hano cyanjye. nta muntu uri Nta muntu kukubona. uri inyuma. Wegira gutya basi, Gira bisanzwe nyine nyine. gutya. Umpe igitenge cyanjye. Ahubwo si igitenge ko wakigereje umutima? Oya, mubanze murebe Oscar yambaye neza. Ratsa nagira icyo Ubanza gitenge. uhagarare ubifeelinge, hagarara nk'abamisi bagiye muri buti. Birimo biraza. Mana, turagushimye, ni ukuri ko umukobwa wacu atangiye guhinduka neza. Ararwaye icyubahiro. Eh, Kuba Oscar atangiye kuba Ubonye ko umukobwa asigaye no guseka akahita afata agashyiraho wese. Sha, biri sérieux, maze usigaye uri umukobwa. Ubu nture hano nuko umeze neza. Aho Ako ntabwo wambaye mini. Eh, Miss, ijipo ni ndende. Ni ndende nawe se, nta nubwo igaragara. Nyamara Nyamara ufite n'amaguru meza. Ni Oscar, ibitesi. biri sérieux, afite ibitesi. Kuri Yesu, pe. ngo ndebe. Ese Oscar, kuki utaryambara mini kandi uryama amaguru manini? Ni igitenge cyanjye. Ariko si igitenge cyabaye. Igitenge cyawe kirimo imitsiriko y'iwanyu. Ratsa shoti icyo gitenge kigere hano. Mwana, igitenge kireke tubanze dukore. Ntabyo, mani. Nta muntu uhari, hepfo nta n'umuhanda uhari. Shimira ukuntu umeze neza, ntabwo kwifata. Ese wakifashe neza? Nyine wakagombye kwambara akantu kagufashe mu nda kugira nyine umuntu abone. Shape yawe igaragare neza. Aya, nibi mubishimira Imana. Kandi ngo ubu ngo urumva wambaye mini ngo watwitse Ubu ngo. Urumva wahatuye, okay. Aha nyine usiga mani wishyiraho igitenge. Ese ko wagira ngo ugiye kuvoma? Okay, basi Reka kangira uko. turebe nyashi. Hindukira. Aya, kamanza mfuke. Upfuke iki se? Turebe mu ndebe. Abakobwa baragwira. Aha narumiwe. Side nyashi. Akaribo ndetse ugasanga waba Oscar. Si nyashi mushaka? Ndaje nkubwize ukuri, banza utwereke nyashi. Ariko uranazifite, ariko twazi ko ufite nyashi. Mwana, ufite, uzi ko undusha ikibuno kure na n'ahantu duhuriye. Ukuri gifite ikibuno, Basongera ugire gifite gutya. ibitesi. Ongera hindukira gatoya. Ah, Ariko nabikoze, akosi man. kawe wajya bigeze aho biryoshye. Hindukira mani. Nase si ngizi nyashi. Nyine zunguza. Side. Shayo, nibyo Nyashi. bita ngo gukomeza ibintu. Ntabwo ko reba iturika. Ongera uzunguze rimwe Aya, ryonyine. sha, rimwe rirahagije, byarangiye. Tubujije turebe. Sasa rero. Gutya. Zunguze sare y'iki sha? Aha urashinyagura. Nta bintu rega bireba. Turabamaso. Oya, ntabwo tumansura bise, twe turi abakobwa w'umutima, bashima Imana, baratuzi, b'abakristu. Baratwirata. Baratura bakatwibwira ko turi abantu b'abakristu cyane. Ega ubuzima bwo kuri kamera butandukanye n'ubuzima bwo hanze. Ariko no kuri kamera kuri kamera sindi batuzi gute, abamama babitenge. Wenda uno munsi twabatuburiye twambaye udukanzu, ariko mu busanzwe batuzi nka mama Kibuturu na mama Udunyosha. Sasa rero tugiye kuganira, turajya tubazanya ikibazo, wowe umbaze cyangwa nkubaze. Nutatubwiza ukuri turagutegeka icyo ukora. Njye nangire mbaza. Yesu! Kandi data mbaza wowe, mwese ndanababaza kwanza, okay? Ubwo umwe azajya ahita abaza babiri icyarimwe. Nyirayi. Ikibazo cyane ko giteye ubwoba. Ivona, Ivona, Ivona! Karame. Uramutse ubyutse mu gitondo ugasanga wabaye Oscar, ni iki kintu wakora? Sha Mana yanjye! Iva witangira kwisetsa, tubwire, ubyutse mu gitondo ukabona wowe wahindutse nka gutyo, Oscar ameze neza, ni iki kintu wakora? Sina wakitera iyi make-up? Kigahindukira mbere. Asunze. Nkasanga nyine nahindutse nka Oscar. Oscar. Neza neza. Mwa bantu mwe, okay, cya mbere cyo nashima Imana, njyewe nkiyakira nkaba proud. Ntabwo namera nka Oscar, turamusiga make up akabyanga. Kabihanagura. Akamubwira ngo azubaka urugo akabyanga. Njyewe ndamutse nsanze nabaye Oscar naba proud ku buryo muzajya mundeba mukavuga ati: "Cyakoze uru rugero rwiza rw'umuntu wigirira icyizere." Wow, thank you. Nkashiramo akamini, udukweto tureture, nkakora make up, noneho urira akarira, uwo bibabaza bikamubabaza, uwo bikunze akabikunda. Nicyo ngicyo nakora. Oscar, nawe ngiye kukubaza. Oscar utangiye guseka, utangiye guseka. Okay, Imana wenda ikubwiye ngo nguhaye amahirwe ya kabiri yo kongera kurema, ni ikihe kintu udashaka ko cyongera kukugarukaho? Ni ikihe kintu wavuga nyine Igice wumva cyawe cy'umubiri. Cy'umubiri nyine, ukavuga ati: "Iki gice Mana, hoya, iki ngiki niba ugiye kongera kundema kihorere, ntukimpe." Njyewe nta gice cyanjye na kimwe ntakunda, byose ndabikunda. Ubwo Imana Muri make, wese- njyewe nshima Imana uko yandemye, urumva? Ikindi wenda abantu tugira Oscar, amahitamo nta muntu n'umwe atandukanye. ubura igice adakunda kuri Yego we. sha, Ikintu ntuze Nanjye kumbeshya. ndagifite, n'uyu aragifite. Vuga igice cy'umubiri udakunda kuri wowe nyine, iki uvuga ati: "Iki kintu sinyikunda kuri njye." Ni ubwoya bwonyine. Bw'amaguru. Nanga ubwoya. Imana wayisubirishamo inshuro eshanu, Mana Nayibwira ati ndema ubu gutya. bwoya buhanagure. Oya, si ubwoya bwonyine, ariko ibindi byose wabwira Mana. Nta Njyewe kibazo. Oscar, unsubiramo inshuro imwe, ebyiri, eshatu, wongera undemo gutya. Yego. Ubwoya Oya, cyane cyane arahakanye. Okay. Ubwoya bwanjye ndabwanga cyane ko n'abandi bari bwo baheraho batera commentaire, niyo mpamvu rero mbwanga. Okay. Okay, ngo nawe tubaze. Turagenda gutya, no bibaye. Ubu wabuze ikibazo Asuka, watubaza. washobora. Oscar, uri shy, ntabwo umeze Okay, nk'abakobwa. reka mbabwire ikibazo ngiye kubabaza. Mere kuri nde? Ushaka. Ushaka. Ushaka wese. Kamere kuri Beni, niwe watubajije. Beni, Ndakumva. ni iki kintu ukunda mu isi ya social media? Tuvuge tunanyeganyega. Okay, ikintu nkunda mu isi ya social media ni ugucaho ukabona abantu barakuzi. Wow! Nja biraryoha, aho kuziguhita ngo dore uriya, dore uriya, ngo bite, abantu bose nyine bakakubona, bakabona barakuzi, bakagusuhuza. Mana, biriya bintu biraryoha pe! Nicyo kintu nkunda mu isi ya social media, nta n'ikindi. Ivo, ni iki wanga mu isi ya social media? Sha, reka nkubwire, nanga guhubuka. Kuno kuri social media uvuga akantu gato kakaba kakwangiriza ubuzima bwawe bwose, icyo kintu nanga. Ikindi, ino video, si muri tuno tuvideo dukoze twiyambitswe ubukanzu n'ibiki, ntago nyine twayisiba ngo bikunde, hari ababa bazidownloadinze. Njye nshobora no kuyikuraho, wenda African Continent ikayikura kuri account yayo. Kuri channel yayo, ariko twebwe babandi bazidownloadinze bakazigumana. Ikintu nanga rero kuri social media ni uko ikintu cyose ukoze tayari ubwo ngubwo cyabaye posted, ntabwo kizasibika. Ibibazo byiza cyane cyangwa zidukanguye umutwe, ndabikunze. Okay, reka nkubaze. Ugiye kutubwira umunsi wa mbere usomana n'umuhungu. Eh? Mwari muri he? Byari byagenze bite? Byatangiye bite? Ugiye kuduha iyo story. Aho Yvonne, urakabye, urabizi neza ko nasomanye. Yego. Ariko ko mana yanjye, ubwo nutabivuga ndagutegeka icyo ukora. Njyewe uwo munsi wa mbere ntabwo uraba njye nsomana, ntabwo ko iyi minwa ureba gutya, ikintu cyose mana ntakizi pe. Guys, Benita ari kutubeshya, ntabwo bishoboka, Benita. Ariko Yvonne, ibyo bazi uri kumbaza ari nawe urancumbikira. Nese ninde uri bukwirukane? Icyo Ntabwo ukora ye. ntabwo uri butubwire izina ry'umuntu wabikoze. Okay. Harimo ibihekane, ibibazo biragoye ngo gushyi ngo nsomana nye Ubwo nsomana. rero urambwira ngo utegeke icyo uri budukorere. Sha, nta kibazo aho kugira ngo mvuge ibintu ngewe ntakoze aha. Ntagutegeka. Ubu ndimo kureba nk'umuntu wicaye arimo arakureba akibaza. Umuntu twarasomanye se, umuntu uzi ko twasomanye ubwo ajye muri comment abivuge ngo twarasomanye ahangaha igihe iki n'iki. Niba uzi ko tutasomanye, ntuncire urubanza. Njyewe ntabwo nasomanye. Niba nasomanye nawe ubwo bivuge. Yanze kudusubiza kino kibazo. Ugiye guhagarara hano, uhindukire, urebeshe umugongo kuri kamera, ugire gutya. Gute Ivo, gute? Nyine uragira gutya. Gutya. Ukamwihanganire rwo rusaku, ni igikamyo kiri gucaho. Twibereye mu mirima. Mugire gute? Urahindukira nyine, urebeshe umugongo kuri kamera, ubundi usekinge. Ariko bari gushyiramo n'ubugome. Oya, ntabwo ari ubugome birise. Niba utari bubibashe ubwo dusubize. Ngo iki? Harya warumbajije ngo icyo ubonye? Nibaze, duhe story y'umunsi wa mbere usomana n'umuhungu. Mwari muri he? Byagenze bite? Ninde wabitangiye? Hari story ni ikibazo, ari ugushakinga ni ikindi. Okay, reka mpfe kuvuga iyo story. Ubwo utinye kubikora. Mpfe kuvuga iyo story nubwo ushobora no kuyihimba, ariko ntabwo story ngiye kuvuga ari iya nyayo. Ngiye kubabeshya, sinzi ko ntabyo ndakora, basi ko mbabeshya. Okay, hari ku ishuri. Ego. Ku ishuri muri segonderi? Ha. Karabaye akarabe. Kuki utumva ko ari mu wa gatandatu segonderi? Siko nshoje kwiga ejo? Ariko ye, ni ejo bundi. Arazi. Iki kintu kitegereje kumva, uragira ngo ubwire ngo yaraje, ariko mu kuri ngo yaraje nkazana umunwa ngarawukurura, uragenda gukura. Ibintu birakururana bigenda. Oya nyine, narahagaze nawe arahagarara, ahita azana ijosi, nagenze ijosi, mwah. Gutyo nyine. Mbaye Okay. denga. Ngo abaye denga. Kankubaze Oscar. Ngewe numbaza ikibazo nk'icya mbere. Oya. Ndakubaza Kumvikana. ikibazo nshaka. Ariko wese iyo ashaka, nawe ushatse wambaza nk'icyo. Ndakubaza ikibazo nshaka. Nakubajije. Ugiye kudusubiza, uri isugi cyangwa Baba ntabwo? baranyishe. Oscar, Icyo ni tubwize ukuri. ikibazo cyanjye nkubajije. Ntacyo nsubije. Hari ikiganiro njye na Benza tugeze gukora sha, abantu baravuga ngo umva ngo ni gute mwavuze ngo ibintu nka biriya. Niba mwakoranye nta n'umwe nta mugabo. Yego. Icyo kibazo ntacyo nsubije. Uriyo nturiyo? Ntacyo nsubiza. Ubwo nturiyo? Bifata uko ubyumva. Oscar, musha munegekere, munegekere. Okay, turirimbire akaririmbo. Niba gusubiza ibyo nkubaje bikunaniye, ririmba akaririmbo. Ako ushaka. Ndirimba akaririmba. Twumve n'akajwi kawe uburyo uririmba. Kandi nturukore rap, ntururape, uririmba indirimbo bya igenda nyabyo. gahoro. Twagiye. Let's go. Gusenga kwanjye kukugereho, manura amahoro yanjye. Amina, amina. Ndagukeneye ku manywa na nijoro. Nasoje, sindirimbye. Akaragerageza. Mbega ijwi. Nawe ko nahise bikora nkihangarana, nasoje. Ibintu byose ntangiye kubihanagura. Noneho makeup araje azisige no mu menyo. Seka, waretse gukuraho utwo tumake-up, uzi ukuntu wabaye mwiza. Yego. See the beauty. Reba noneho udutoki twa Oscar. Ariko ndashaka kuzajya kugupimishiriza mesure y'intoki. Wakeretse abantu Ni 10 kuri 7. Rero wa muntu yabwiye ngo ashaka kuzaza mu Rwanda ahita aguporopoza, kandi ntabwo azi intoki zawe uko ziri. Ariko uwo muntu wagira ngo yaguhaye n'intuze, si gusa. Tereke ngo. Okay. Basi ongera uhindukire bwa rimwe, tugiye gusoza. Wanegetse, ikibazo cyawe cyarangiye. Useka. Kera nze Reka, abantu kamubaze. bafite amatsiko yo kumenya ko uri umukobwa. Sinahindukiye. Reka nanjye mbaze Oscar, kamubaze. Hey. Wari wabona umujama, kuko undi tubona nk'umujama ugahita wumva nyine uramukrashinze, ugahita wumva wakata mbega ikijama wama kikanere, ibyo byakubaho? Yego ko mwana. Nk'urugero, niba nka cameraman wacu nkimubona guseka, nawe utabwira ko byakubayeho. Oya, ngo. Ukabwire nyine urabona uriya mujama Mikoro uri kumva? nyine, volume. Nimubona. Vuga we ntacyo. We numva ndamukrashinze. Arakunzwe, abyemere. Uri kumva nyine nahise ndeba ukuntu nyine afite igitare cyiza, ukuntu ikiboga, ndavuga ati ndamukrashinze. Nkawe rero nyine ngahita mvuga ati wow, mbega umucameraman, nyine ngahita wenda mvuga ati kiriya kijama kinerese zahita bicamo vuba vuba. None nkawe uri wabona umujama ugahita wumva nyine uhise umukrashinga, uhise umukunda? Njyewe? Uvuga ati cyamakanire turiya mujama. Ntabwo aravuka. Ego Kigali si Oscar. Yewe, nk'abajama banza mudahari. Ubu ntabwo urabona umuhungu ngo wumve No mu nzira. wuzuye umwuka, wumve utuntu tw'udushagarira. Ese undi ubwo njye mba Okay, reka mbabwire, si ukuri, si ukuri. Nyine ni ukuri. Ehe, byarabaye. Uwo muhungu rero ubona gutyo ugahita wumva urashanyaraye, ni umuhungu umeze gute? Tubwire umuhungu Ibogari w'inzozi nk'uriya zawe. wacu. Mubwire uko yari ameze, urahita umwumva. Tubwire. Okay, yari inzobe, muremure. Abahungu b'inzobe barebare turabasuhuje. Abyibushye, atananutse, kuko atabyibushye cyane. Yarangana nka kuriya cameraman. Ariko cameraman yagendeye. Abana mwabere ku cameraman wacu. Mwana we, umunsi umwe Ni urugero rwiza rw'abasore, igihe tuzamwifatira. Okay, nta kindi kibazo ushaka Oya. kumbaza? Nta kindi. Ngo dusoze? Nta kindi kibazo ushaka kumbaza? Ah, byari ibyo. Okay. Ariko Oscar yigeze adusubiza. Ubundi Oscar ni isugi, icyo kintu yagisubije. Oscar, Kandi mwantegetse gukora, mwantegetse kuririmba, naririmba. Yaririmbye. Mbaye nzibajya. Impamvu Mwumva batinye iki? kubivuga nuko atari byo. Nuko utari. Kuko bibaye ari byo waba uri proud Wahita yaho. ubivuga ati njye ndiyo, nkuko nanjye mpita mbivuga ati ndiyo. Wumva ko ntariyo abyandike maze cyangwa aze n'ikimenyetso. Ntabyo mvuze. Umva. Bye rero. Byakira uko ubyumva. Okay, inshuti zacu, bye, dukumburane nawe utaha. Ewe, twe twaje kubereka ukuntu Oscar yaba umukobwa. Yambaye akajipo, twamwambitse akajipo uyu munsi, ubwo bwa mbere. Gusa mwagize ntabwo yabaye n'umweru. Ariko sha, ibirenge byawe ndumva nshaka ko abantu babibona, siko? Ngibi se babireba cyane? Bereka ibirenge bya Oscar. Bisa nabi. Hoze bisa nabi, si turi mu cyaro? Ese turi mu murima, turi mu murima kandi agira Ngo n'amazara hindukire. meza. See the guru, wow, ibitesi.